Ibintu byo kudindira. Ntutinde. Ndi kubyumva ariko se ahubwo kutari kurasa ku ntego. Nta kibazo. Nta kibazo pe. Tina. Rwose nzabibwira. Tina. Karame. Muri mu biki numva mwateye induru n'urusaku hano iwanjye abaga. Nyine twari turi gupanga ibintu byerekeranye. Ndavuze ngo dira mu rugo. Ndahava n'ubundi nanjye mfite urugo. Sohora, hari ikibazo ushaka kukubaza. Tina, sohora. Mbabarira. Sohora. Ndakwinginze. Sinzongera no kubona. Basi niba unankunda, niba unanyubaha cyangwa nanjye nkubaha. Tina. Biteze. Ni byiza. Niko. Nuko nguko usigaye usuhuza koko nka sheri wawe dufitanye gahunda yo kurwubakana. Reka nkubwize ukuri. Iminsi ibira tugenda. Iminsi ibira tugenda nawe ukabyara. Sibyo? Ndi kubyumva ko iri kugenda. Ariko se urajya ngo viye noneho bigende bite? Mfasha tubiganireho. Tubiganireho uno munsi nicyo kintu cyanzanye. Reka twicare hariya nta kibazo. Ngangwino rero twicare tuganire mbone byava no mu nzira. Ibintu byo kudindira. Ntutinde. Icara. Tina rero reka maze nkubwire ikintu kimwe. Buriya nitumara kubana mu kuri kw'Imana ntabwo nshaka ko wongera gukora kano kazi. Ndagukunze uri umukozi kuko ugomba kuba umukozi ariko nanone ntiwongere gukora hano mu rugo baba. Ndi kubyumva ariko se ahubwo kutari kurasa ku ntego y'ubukwe imyiteguro igeze he? Ha hantu wubakaga se byibura waraharangije? Tina, uruhare rwanjye narurangije. Nibyo naje kukubwira. Ubwo rero ntangiye igisigaye se ni iki? Ahubwo wowe ndimo ndakubaza. Wariteguye, wateguje abo mu rugo cyangwa? Okay, ibintu byose nanjye biri ku murongo. Uzatumire na bashobuja ko nabantu. Uretse unyumvire utangiye kwinjira mu buzima bwa batumira se hano nk'umukozi wo mu rugo kandi bamfata n'ubundi nk'umukozi wo mu rugo. Nzabatumira se ngo bamarire iki? Ko kuba umukozi wo mu rugo nibura wanababwira yuko ubuzima bwawe bugiye guhinduka, ugiye kuva hano ugiye kujya hariya. Tina, ngo bantwerere se nibashaka nibazagutwegera ariko babuzemo cyangwa bamenye iyo gahunda, sibyo? Nta kibazo. Nta kibazo pe. Tina. Rwose nzabibwira. Tina. Karame. Karame. Karame nyine. Ese urumva bitangaje kuba mwitabye Karame? Muri mu biki numva mwateye induru n'urusaku hano iwanjye abaga. Twavuganaga nyine uyu nguyu. Ni iby'ubukwe, umuntu abura se ntabura shebuja. Ni iby'ubukwe twari gupanga. Tina, niba byihindutse mbwira. Nyine twari turi gupanga ibintu byerekeranye n'icyo gikwe ariko njyewe nyine numvaga mupanga araza vuba rwose. Mupanga. Reka mubaze Tina. Mubaze unsubize. Imbere y'ushobuja. Icya mbere, ufite ababyeyi bangahe? Ufite ababyeyi bangahe? Wanyeretse papa wawe. Uyu nawe ni so. Ubu muri aka kamwanya amfatiye runini. Umva muze. Rwose reka nkubwize ukuri. Tina, uyu musore ibyo mupanga ni ibiki? Ibyo mupanga ni ibiki byatuma bizana n'umuzuko ugatanagaza warurimo? Warangiza ahubwo kaza kwirirwa wicanye n'ababigiza ba star aho ngaho. Urabona bazakumara iki batabi? Waje gushaka amafaranga kugira ngo igiye izatakora. Ariko bano bigize abasitari urabona bazakugeza kuki? Bazakugeza kuki mu ntabwo oya ndavuze ngo ntabwo abo viye bazakumarira icyo abo ngabo. Nta stress y'abantu nshaka mu matwi yanjye. Mana nyagasani we, uzi ko munshyushya nkumva ubwonko burayaze neza neza. Wababi ubundi reka nkubaze, urarinde kuki utekereza unekerereza ni ukubera iki? Navuze yuko uyu musore bareka biri ukinzara. Akabazo ka mbere ndavuze ngo dira mu rugo. Ndahava n'ubundi nanjye mfite urugo. Ahubwo hari ikibazo ushaka kukubaza. Ufite umugore? Kugira ngo mumpe. Ndakubashije ufite umugore? Kugira ngo mumpe. Ndanamuzi. None kumuzi. Ariko ikintu ndi kukubaza ni kimwe. Kuki wifuza yuko uyu ngo ataba umugore? Cyangwa ntabwo akwiriye kurongorwa nawe. Wowe urashaka kurongora Tina? Nta n'isoni. Reba n'ukuntu umeze, reba iki byose. Tina azamushingira umwana w'umuhungu ufite ikinyabupfura. Utagendana na bya bindi byanyu byo kwirirwamo amapantaro muyagejeje hano, mugendamo nk'abayaneyemo. Ntabwo ibyo mbishaka nta nubwo mbikunda. Nagende. Tina, ngwino hano. Viye mbabarira. Babarira twubahane. Basi wimwubahuka gutyo. Wambabariye wowe ugahaguruka ukagenda ukava mu rugo rw'abandi. Icyo utumvishije ushaka kumva ni iki? Wambabariye. Basi genda twabinogagije. Tina ndaruvamo. Uyu nguyu ni shobuja. Cyangwa hari ikindi kihishe inyuma? Ubundi ko mbere wanyizeraga ni ikihe kintu kirimo gutuma urimo guhinduka? Wowe genda ukomeze icyizere cyawe wanyizeragaho, ibindi byose bindekere. Nacyashobuja uriya nuko umwikiza umunota. Reka nkubwire. Ihangane babarira uva mu rugo rw'aba uriya muviye none ugiye gutuma Mana nyagasani. Simushaka. Tina ndagiye ariko muri aka kanya uracyashyize mu gihirahiro. Tina wowe nkeneye igisubizo kuri wowe, nkeneye igisubizo kuri wowe kandi ntirirenga utarabimbwira nawe musaza. Nawe viye reka nkubwize ukuri. Reka nkubwize ukuri. Singuyu. Singuyu. Agize icyago. Do. Mubone hanze. Kugenda ndagiye ariko icyo nakubwiye ngo mubone hanze. Murebe nyire. Ukagenda. Ndavuze Tina ndamujye sohora mu mva. Hari abantu uramuri bazakumarira iki bari. Nakweza kugira ngo nta nubwo gufata nk'umwana utari umukozi hano. Ndagiye ariko no mukobwa azagira icyago. Umusa. Ibyo ntibikureba, nturi nyina, ni wowe. Mupfana iki? Ninjye se kuko ndamugaburira, ndanamutunze, ndamugaburira ukagenda. Ubona ko erega mfite aho mba nubwo uri kunyirukana. Urahafi. Mfite aho mba. Sibyo? Mfite iwanjye. Erega ndabona wakaniye uno mukobwa, ese ubundi wakwibariza wasubiza. Waramushatse. Ni njyewe umurera. Ubu ngubu ni njye mubyeyi we. Ni njye nyina. Ninjye bene wabo. Mwebwe rero muza gushaka kugira ngo muze kwirirwa mwangiza abana ba rubanda. Aha sinzongere no kubona urengano no muryango. Ngusabye amahirwe amwe. Ngusabye amahirwe amwe. Ma amahirwe amwe ntakubahuka. Uri umusaza urakuze. Ntaza kukubahuka. Kubera yuko ukuntu uri gufata uriya mukobwa, nta nibyo urafata umugore wawe. Cyangwa ariwe mugore wawe kabiri. Nabyo mbimenye. Mve hano mbimenye none idate itariki yanjye na sentizi itegekuraho umusigarane irakureba se umugore wanjye ukeneye kwisanzura umugore wanjye nicyo kikuza nyariko ukeneye kwisanzura oya nicyo kikuza kugira ngo ntukire mu rugo iwanjye ntabwo ushaka kuzongera kwijana. Nge nshobora kumubera byose nka se. Ariko uri murambira ngo kwinjira hani iwawe. Hani iwawe ni mu ijuru, hani iwawe ni he? Umva. Nani jina kujana hadi. Umva. Tina. Sohora. Mbabarira. Sohora. Ndakwinginze. Sinzongera no kubona. Basi niba nankunda niba unanyubaha cyangwa nanjye nkubaha. Mbabarira. Nanjye nkubwize ukuri. Mu rugo rwawe. Se wambabariye ko. Niba utavuye muri uru rugo, umbwire ngushakira ahandi akazi. Niba utavuye muri uru rugo, Tina ntabwo nzongera kugaruka hano.